Guys, nawe wadutera inkunga uramutse ukurikije ibyanditse kuri screen yawe. You be mumu. You think say they wise? Dama ni wowe se? Kandi wasanga utararangiza. Mwana, kuzinduka nk'umwaku. Ngo nzinduka nk'ikiboga. Mani wibigira ibya danje. Kandi boga, njye hari igihe tuzajya tuvugana yuko ndi buzinduke nza kukureba sinirirwe nza. Kubera iki se kandi? Reba nk'ukuntu uba umbwiye ngo ndakuzindukiye nk'umwaku. None se mani ubirakariyemo? Oya man, nta kubirakariramo, nawe ibintu uba uvuga ntabwo bihura. Gira vuba cyangwa nigendere. Ubundi se damu, utwo ni uduki ufite? Man, gira vuba, ibyo mfite mwaha ntabwo bikureba. Ah, sawa, reka ngire vuba. Oya, gumuzarire muri icyo kima nibadutanga akazi ngo ndareba. Iki kidamu? Nari nkubwiye ngo gumuzarire muri icyo cyubakwa cyawe, ubwo akazi nibakadutanga ndareba uko biri bugende. Fasha damu, ushobora kongera kuvuga icyo kijambo wari uvuze? Ikima? Ikima na bene wanyu, ubwo rubugisi narugushwanyagurizaho. Iby'ibogisi yanjye byo byibagirwe, ntabwo uzi ikirimo. Sawa nyine, ubwirimo zahabu. God have mercy upon Irenze na zahabu karito yanjye sha. Ubwo twagiye. You think say they wise? Kunyitegereza se urareba iki? Ayé mi tèmi bá mi. Ese boga, wanije za nkweto zawe z'imikara? Oh my God. Inki? Man, za nkweto zawe z'imikara, dore izi bodaboda nshobora kujya kwaka akazi ntibanakare. Hesha, inkweto ntapfa no kwambara. You be mumu. Boga, ntituri inshuti? Kuba inshuti ho turi inshuti. Korera ubwo bushuti rero untize ziriya nkweto batavaho banyima akazi. Ah, ubu se nziguhera? Sawa, urakoze rata boga. Ndi kwibaza, ubu nziguhe? Hagize ngo wazimaye. Oya, nibazaga. None se nturabona igisubizo? Ah, sawa, reka nziguhe. Ariko ungendere mu nkweto neza. Nanjye sinjya nzigendamo nabi. Oya, we wigira ikibazo, wigira ikibazo. You think say they wise? Azizana inzivara akazi barakampa bagira ngo ndi gitifu. Bose damu. Ngwino wambare mani tugende. Jesus is Lord. Hell no, man. What the fuck, man? Boga, kinga tugende. Ese boga, ubundi kari akazi uza kari? Wapi, ntabwo nkazi. Uko byagenda kose kari akazi ngomba kukabona. Ariko nanjye kari akazi ndumva ashaka kukabona. Oya, kirazira, ntitwahava nta kazi tubonye. Boga, ugira ngo ibogisi yanjye se ntiyari ihagenda? Kagenda uhere. Wa mukaritasi, urimo urankubira inkweto tutaranagenda metero 10. Warangiza ngo ibogisi yawe yari ihagendeye. Run. Ese boga, si impanuka nk'izindi? Mfasha, urongera kunkubira inkweto na rimwe, uretse umenye uko bogari nkoze. Nukora nabi uraba ukoze nabi. Oh my God. Why are you running? Boga, muri vipi zawe man? Wowe urumva ushaka kunyinishiriza inkweto karere. Naranze kuzikinisha baro. Kwanza ubu ni n'ubwa nyuma. Turashize none. Icyo navuga. Umva se boga. Wisakuriza, naziguze warariye. Kwe niki se ko njye ntari naburaye? Ibyo ntibindeba wana. Basi reka mbyishyurire. Ubwo si yo bogisi irimo ikira? Hani harimo impamba nari gusamura, naketse ko turi butinde. Use nyemerera. Oh my days. Pfa kuzana. You will move out. You will move out You of think this say they house. wise? Irinda n'indaki. Zakoza shadama. Apostle will hear of this. Jesus. Tuvaho man, tudatanga akazi bagatanga. Akaki batanga? Akazi, ntiwamenye ko ku murenge batanze akazi? Aho mvuyeyo, akazi bazagatanga mu cyumweru gitaha. Aha turashize none. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu uko urimo satani sha. Ntabwo ari gusa. Ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ya power. Ihangane man, nzagutiza mu cyumweru gitaha.